kukintu cyitwa kwiku ashaka kuvuga yuko nitwerwe abantu ba mbere bo muri societe yacu muri community yacu tugiye kuvuga abantu baturutse muri sitwa muri masisi rucuro yo ni community yacu mu narukimo nitwerwe tute twamenye ijambo ryitwa kwikunda abandi bose barimenye kera barimenye kera ku buryo abantu twamenye muri 2015 ngiye ndi mu nkambi no muri 2015 abanyamurenge bari kunze kera cyane. Dragă mamă, vezi na ugovanzi. Ani, amazina aia nici poate jambere, Felix. Atu te mohambi aici ziua. Dragă mamă, amazina camieși, amazina camacumiari, itan. Guera mă mi-am ucenat la data atu. Naide primer, mijra, na secundar, na caminoza, muri Kepler, avanu bumba Kepler. Yabaye yaje ndu mwarimu muri 2015 nahigira kaminuza kwigaga online kwigira muri Amerika ngira ngo ibyo turi kuvugaho n'abandi bagendaga bavuga twagiye tugira background cyangwa se ubuzima bubi ariko kugira ubuzima bubi ntabwo biduhesha uburenganzira bwo kuvuga ko kugira background y'ubuzima bubi ntabwo duhesha uburenganzira bwo kuvuga ko tuzaguma gutyo. Nayo mpamvu benshi twajya tugira amahirwe rero tugira amahirwe kugira kuza inaha ni amahirwe yifuzwa n'abantu bose bwo kugeza nk'ubu ngubu na minisitiri wo mu Rwanda abantu batinya niba yifuza ashaka ku buryo yava no kuba umuminisitiri akaza muri Amerika wowe uhari ngira ngo ukumve icyo kintu ufite. Ikintu gikomeye tugarutse rero ku natangiriye ku bya education ku burezi kuko ni nabwo namaze imyaka myinshi narangije secondaire muri 2010 nari mfite imyaka 19 umwarimu aho icyo gihe muri 2010 nari mfite imyaka 19 ngira ngo abantu benshi babana urubyiruko rwo turuganira ubu ngubu mfite imyaka 19 reka twitekerezeho nk'abantu batoya bafite imyaka 19 ubu ngubu waba umwarimu yaterwa waba we ariko biragendana na bimwe twagiye tuganira n'ikinyabupfura twagiye tuganira aho benshi bagiye batuganiriza byuzi icyo ushaka byo kumenya ibanga ryo kwikunda bertangarutseho twavuze ku burezi ubwo narigishegere mu wa 2015 ubwo nabaye prefet de discipline muri secondaire yitwa college amahoro turiga ariko ndashaka kongera ku byo nguyu byo bya education nta wundi murage nta yindi investment umurage cyangwa igishoro dufite abantu b'urubyiruko kitari ukwiga niba hari ikindi ufite ibyo birakureba muri kino kinyejana cya 2021 turimo na kabiri ubu ngubu niba nongeye kubisubiramo hari ikindi kintu kiruta igishoro ufite w'urubyiruko uri munsi y'imyaka 19 uri munsi y'imyaka 24 kuko mu myaka 25 nta kindi kibazo ufite wagombaga kuba ufite bachelor's degree wagombaga kuba ufite masters mu myaka 25 irahagije niba nabyo ufite iyo myaka sinzi igishoro cyawe ariko ntabwo ari cyiza kandi nyuma ngo wayo myaka 5 muri 2025
uba abantu bakuru turageza tubara no kuntu imyaka yadusize ubu ngubu yabaye nari nagize amahirwe iko ntekereza yo kuza nkinaha muri 2015 cyangwa icyo gihe mfite imyaka nka 20 ndigutekereza ukuntu nagomba gukora neza ubwo ngubu turabara uko tungana tukabara uko tungana n'igihe kiri imbere ese tumaze none ahangaha utangiye kwiga hari abantu bashaka kwiga bakuze biga ubungubu akavuga ngo ngiye gutangira yavuye afite bachelor's degree mu Rwanda ariko akongera agatangira hasi dufite abantu benshi bize muri kaminuza y'Ubutare banjye batangira bachelor's hasi yarayirangije gutangira na masters wowe ufite amahirwe ufite wize high school hano ewe ahanga ndakocinga muri kaminuza ya Southern Hampshire University nkocinga abana baturutse mu Rwanda biga muri Boston biga muri kaminuza muri associate of arts ndaba kocinga ngira ngo kaminuza niyo ari amashuri y'inaha yoroshe ni amashuri y'inaha niyo ya mbere yoroshe umuntu wese yayiga ngira ngo ndabibona ibizamini birimo deliberation uku delibera nubwo waba wabonye gute hariho ikintu cyo kuvuga ngo mureka agende iyo indikasiyo ngira ngo ntabwo ibaho rero iyo indikasiyo twize wagombaga kubona 60 wabona munsi ya 60 ntabwo wagombaga kwimuka muri mu Rwanda byari bikomeye rero nagarukaga rero ngiye ku kintu cy'igishoro rubyiruko dufite igishoro tunatezeho igihe kizaza igishoro gihari ni ukuba umwana uri ku ishuri niba hari ikindi gishoro ufite n'ababyeyi bari hano wenda baraza kugitekerezaho bakikuganirizeho ariko twebwe nk'abantu bakuru banyu abantu bakuru banyu turi mu rugero rumwe turi mu rubyiruko hamwe icyo gishoro ntacyo tubona ubwo niko kuri muhari tujye tubona nanjye kugira ngo nganirize ku rubyiruko mbabwira yuko edikasiyo ari ngombwa niba ufite amahirwe yo kwiga jya gukora n'abantu nkocinga muri kaminuza ubu ngubu barajya gukora ariko bakiga bakocinga muri wikendi guhera ku wa gatanu kugera ku cyumweru arakora yabona amasalimenti akayakora biroroshe nawe gukora onulayini kwiga unakora biroroshe cyane kandi igihe gitoya ni igihe gitoya rwose biroroshe rero nyaboneka niba mukunda ejo hanyu hacu h'ababyeyi b'urubyiruko by'abantu turi kubyara nonaha ni mwebwe dushaka kugira ngo mudukorere mushore mu kwiga murabamukunze ababyeyi murabakunza abantu turi kubyara mwebwe nonaha ngaho icyo ni mugikora murakoze cyane ndi butinde nayo amaze kuvuga ku rubyiruko ntangiye gusubiza ku kibazo cya Berthe ku kintu cyitwa kwikunda ashaka kuvuga yuko ni twebwe abantu ba mbere bo muri sosiyete yacu muri kominote yacu tugiye kuvuga abantu baturutse muri sitwa muri masisi rucuro iyo ni kominote yacu yo mu Ntarukivu ni twebwe tutari twamenye ijambo ryitwa kwikunda abandi bose barimenye kera barimenye kera ku buryo abantu twamenye muri 2015 ngiye ndi mu nkambi no muri 2015 abanyamurenge barikunze kera cyane nibyo bahoze bavugaho byinshi cyane nawe nsoma ibintu byitwa cultural difference uburyo imico itandukanye mu bihugu ugiye mu Bahinde nta Muhinde wajya gushakana n'umuntu wajya gushakana n'undi muntu hanze y'Abahinde uko ni ukwikunda iyo mwumva inyungu irimo uko ni ukwikunda nituza muri Amerika iki gihugu turimo cya Amerika uzajye hanze uri nko mu Rwanda ugere ufite ubwenegihugu ufite citizenship ugere hanze uri mu Rwanda ambasade zabanze guhamagara nugira ikibazo ambasade zazi gusange mahoko ifite abantu benshi bari ndi Kigali bari baje gusura mu Rwanda umuntu yaba ari mahoko igipolisi yamuhagaritseyo yamuhagaze ku muhanda amaze amasaha menshi agahamagara muri ambasade ikamusanga aho hantu
bamwibye ni byangombwa ibintu mu Rwanda cyangwa kwebwe reka tuvuge n'iyo twabayemo mu Rwanda imyaka myinshi ninde muntu wabikora abanyarwanda yo rano benshi ntabwo bamenye ijambo kwikunda tujye kujya muri business ubu dufite ikintu mwabaza umuganira wabaza wibaza ngo harabura iki kugira ngo abantu bagire iryo soko bagire ibiki ntabwo dufite kwikunda ntabwo byashoboka kubera ko nurigira uyu aravuga ngo ntabwo ndi bujye guhahira kwa Kajyambere ndamuzi uriya naba mateje imbere wowe ndavugisha ukuri ninjya kugira iki ninjya gushaka ikintu nkora baravuga ngo yawe ntabwo reka nigere hari ahirya kandi bifite ibintu bimeze kimwe ndetse ushobora kugira n'ibintu bifite igiciro hasi ushobora kugira ibintu bifite discount ariko ntabwo najya kubikora abangaba bafunze amani transportation yumvishe maze umwaka umwe ariko njyewe mfite schedule itahura nayo nari kubwira Oscar yaba nari mfite na schedule ihura n'abangaba nagomba kuba ntwara kubera iki nafata ayo mafaranga akishura niyo modoka nishura mu kwezi ikanishura imodoka ntabwo nabona serivisi zanjye utwara abantu saa mbiri nkabajyana ku ishuri nkongera nkigarukira muri efere zanjye nkongera kubacura saa kumi n'imwe nkitahira amafaranga ari free money bayita free money easy money ukumva umuntu arabirwanyije kuko birimo berete birimo fave ntabwo ubikore nta kwikunda dufite nitwikunda rero ibi byose turimo tuvuga ibi byose turimo tugenda dukora ibi byose bizatugira akamaro nicyo kintu ashaka gusubiza tumaze tumenye kwikunda abantu benshi barabimenye abanyayisiraheli bano bari hano nubwo yabuze umunyu umuntu ari muri Dallas aragenda agateka cyangwa akamuhamagara ngo unywereze umunyu ntabwo yajya kugurira muri fiesta ari umunyu umuntu uba ufite umunyu hano hirya y'ubucuruzi ibyo muzagende mubirebe ni abanyarasera bafite ibagiro hano bajya kuguramo inyama hafi hano ahangaha nubwo yaba umunyasera yo muri Dallas ari muri foro aba ari he aragenda akajya kubishaka ahantu n'abarabu niko bakora abantu b'iwacu rero nta kwikunda twari twabona mu maso yacu nitwikunda rero tukamenya ngo dufite hano Ganizi abantu benshi baramuzi ni izina rikomeye dufite ndavuga ngo byabaye none ahangaha abantu benshi bifuza kugira izina nk'irya Ganizi kugira izina ryonyine riguhesha ibintu uri umukire ndagira ngo abantu bazi ko umusitari Ganizi ni umusitari namenye Ganizi ko ari Ganizi ndi mu Rwanda urumva uburyo ari umusitari wambereza ibi bintu ibaza noneho Ganizi afasha abantu kubona amafaranga akora iryo soko biragoye abantu imiryango y'urubyiruko aya maryango y'abantu bakuze tugashaka amafaranga tukayahuza Ganizi ikitirirwa Ganizi abantu twese ntibajya kwa Ganizi n'abantu bo muri Kentucky bajya guhamagara Ganizi duhereze ibyo bintu afitiwe icyizere kugira ngo numenye izina kakubwira ngo kwikunda ntabwo dufite kwikunda uri umusitari ntabwo wikunda ntabwo azi izina afite ariko uzi kugira fanti kwitirirwa Norris afite inzoga yitwa imwitirirwa yitwa Norris ni umusore rero iyo navugaga ijambo kwikunda Ganizi nabyandika ahantu akamenya kwikunda none turi kubura twese ibintu bizatugirira akamaro n'undi muntu uwo ari wese bizatugirira akamaro ntabwo ndi buze gutinda murakoze cyane ibyo ntibusorezeho namaze igihe kirekire maze umwaka ngiye kubagaya abantu bamwe nta muntu waje kunyita ngo nzaze mu miryango maze umwaka habuze umuntu uza kumbwira ngo ngwino tujye mu bagaye abaperezida baraho imbere bagaye
nta muntu waje kumbwira ngo ize mu muryango ahubwo uyu munsi naje hano muri no pari kugira ngo noneho munshiremo cyangwa noneho turere munyongera kuciramo aho nifashe amazina nitwa Kajyambere Felix ni izina rye mu mwandike ahubwo wanjye kuciramo kugira ngo